ingurube maguru manini nk'ay'umushumari maso manini nk'ay'igikeri ndagukunda nk'ukundwa kaze ibiki karo waje kundeba se gusa ndirimbo ni iki niyo kuririmbira sheri wanjye ukuri igicucu usubwo waririmba guto ukuri umusaya wajya ngo n'uwingurube yanizwe n'ubugari iyo ndirimbo yiririmba imbere ya sheri wapfa musenge ubundi abakobwa basigaye bakunda imitungo wagenda n'urupfu wajya ngo n'izuru ry'ingurube imbere y'umukobwa ngo gatahe keza nk'ak'ingurube cyangwa aho mbwira imitungo nzamuririmba kaze neza bati nomero ya sheri wanjye ugiye kumuhamagara umutere imitoma mana yanjye ugiye kumuhamagara rero ntabwo nasiga gitari yanjye 8-8 9-1 9-1 5-2 5-2 9-7 9-7 no ugiye kumubwira ngo rero iyo mitoma ari kuririmba mu ndi ubwate kuko ufite ikijwi kibi mitoma yimubwiye mu ndirimbo yaguseka yane tutarakureba ujye kumubwira ati sheri ndagukunda ufite agatari keza nk'ak'ingurube sheri wanjye rwose amaguru nk'ay'umusumari sheri wanjye rwose ufite umunwa wahengamye nk'ikizuru cy'ingurube ati rwose sheri wanjye iyo nkubonye nenda kuruka aranyemera ee wanjye iyo nkubonye nenda kuruka aro sheri turi kujya turabana muri izi minsi ngiye kugutereta niko bambwiye mu muterete imitoma myinshi nyine sheri muri izi minsi ndimo ndagenda ndahura nawe nabonye ufite tayi nk'iy'ingurube amaguru yawe ni 15 umusumari amaguru yawe ni nka za mijumari za 15 iyo ngiyo we none ngufite amaso meza nk'ak'igikeri iyo nkubonye nenda kuruka noneho mubwira ngo ufite uruda wagira ngo ukenyeye matora ndagukunda nabuze ishoka ufite urwasa rwiza nk'urwimbwa umva iyo mitoma ni iya mbere atari ku nsoko oya yatuje kugira ari guseka buriya yenda gupfa iseka mubwiye ngo ugenda uhengamye wagira ngo ni ingurube ugenda uhengamye wagira ni ingurube